Imana ishimwe katurebe ijambo ry'Imana ubundi Imana abantu benshi tuvuga Imana ariko tugomba gusobanukirwa Imana tuvuga yariyo kugira ngo ukorere Imana hari icyo usabwa hari na kondisiyo Imana iha umuntu iyo umuhamagaye Imana iguhamagaye niba umvuga abatumwa ari umuhanuzi cyangwa ari umushumba cyangwa urundi muntu wese ihaye inshingano runaka kuko isi ni uzari by'Uwiteka iguha kondisiyo zo kugenderaho kondisiyo ya mbere Imana iguha ni ugukiranuka yo kubwaye ku giti cyawe ndi kondisiyo Imana iguha ni ukwitondera amategeko yayo yanditse kugira ngo uzabane n'Imana igihe kirekire Imana yabwiye Abisiraeli wa Rehisha cy'amakumyabiri kurongo wa 22 irabwiye ngo Abisiraeli mumbera bera nk'uko nanjye nduwera izina ry'Imana rihimbazwe bivuga ngo niba uhamagawe ni Imana hari icyo usabwa gukora icyambere usabwa no kubanza kumenya ko uwukiranuka kugira ngo utazakora kuri zero ukamera nk'icyapa kiyobora abagenzi icyapa gihagarara ku muhanda cyamara guhagarara ku muhanda kikabora abajya mu Ruhengeri kikabora abajya Nyabugogo kikabora ku Gisenyi cyo kiyeka hasigara nuvuga ngo rero kugira ngo uzahembwe n'Imana n'ukorera Imana ukabanza gukiranuka kugira ngo wowe ubwawe urokore ubugingo bwawe kindi cya kabiri nuko ugendera amategeko y'Uwiteka ukanayigisha abandi nkuko warahamagariye gukora murimo kuko uri ambasaderi w'Imana ku isi izina ry'Imana rihimbazwe hanyuma rero iyo tuvuga Imana abantu benshi ntago bazi Imana yariyo icyambere iyi message ngiye kubabwira ndagira ngo mbabwire ngo Imana nta munsi n'umwe yigeze ikorana n'iki n'abanyabyaha niyo mpamvu mbere yuko twitwa abahanuzi mbere yuko twitwa abavuga butumwa mbere yuko turirimba mbere yuko twitwa abadiakoni mbere yuko tugira icyo dukora cyose imbere y'Imana tugomba kumenya Imana dukorera yariyo icyo yanga n'ikikunda kugira ngo tubone kujya gute kwitwa abakozi b'Imana batandukanye izina ry'Imana rihimbazwe icyambere Imana ikona abantu bameze bate izo myitabo cyese cy'akamiro 33 kurongo wa mbere no kabiri witeka rabe ngo ijuru n'intebe nicaramo isi nawe n'intebe y'ibirenge byanjye muzanyura cyanzu cyane no kurukira ko ngiye byose witeka njye biremye ngo ariko ngiye witeka umuntu nitaho ni umuntu ufite umenetse agarishije n'ijambo ryanjye nuba ngo Imana ikona abantu bafite imitima imenetse bagahindisha umushyizi n'ijambo ryayo nuba ngo Imana yatanze umuntu ngo kugenderwaho ariho jambo ry'Imana nuba ngo kugira ngo umuntu wese yitwe umukozi Imana nuko agomba kwemera korwa n'ijambo ry'iki ry'Imana kandi nabo yowe kababwira ukuri kuri ijambo ry'iki ry'Imana Imana itugire neza izo mizo abiri ijana na 19 kurongo wa 14 ngo David yaravuze ngo nabikije ijambo ryawe mutima wanjye kugira ngo nagucumuraho izina ry'Imana rihimbazwe hanyuma rero kuva isi yari yabaho ntabwo Imana yigeze yereka abantu amaso ku maso hari ibyo yaremye byerekana imbaraga zayo no gukomera kwayo ijambo ry'Imana mu mice cya 20 haraba ngo kuko ibyo yaremye byose ibigaragara n'ibitagaragara ari byo bubasha bwayo bwerekana imbaraga zayo yereka kurema ku isi izina ry'Imana rihimbazwe Pawulo ari mu gihe ati mu gitabo cy'Igihugu cy'Ubuntu 17:22 yavuze ijambo rikomeye yagendaga mu gihe ati nari mvuga butumwa yasubije ibyo by'abana bitandukanye araba ngo bagomba murate nayo ubwo yagendaga mu mujyi wa Tenayi nasanze musenga ibyo gomara bitandukanye nuko agiye kubona abagishanyo cyanditseho ijambo cy'Imana ritamenwa araba ngo reka mabwi Imana musenga mutayizi icyambere ni Imana n'ibijuru n'isi n'andimo n'iki n'amasoko kandi Imana itari kure y'umuntu wese wowe cyo mwikereza ko imeze ijambo cy'Imana nizaho musenga ahubwo ni Imana itubereye kujya gute ibiture kuza gute kuzana agakiza ngo bityo rero iminsi yacu kugirwa Imana irengagije jigira byo gucaba mu isi imanza izina ry'Imana rihimbazwe nuva ngo ni Imana iri mu nisi n'inyanja irimo n'amasoko ndetse natwe iraturema itaratubumba bumba idumekera mu kobugingo izina ry'Imana rihimbazwe Imana itugire neza hanyuma rero iyi message Imana itugire neza ndagira ngo mbabwire ngo nimusobanukirwe Imana dukorera yariyo icyambere Imana dukorera ntabwo Imana ikora n'abanyabyaha ntabwo ikora n'abasinzi ntabwo ikora n'abasambanyi ntabwo ikora n'abagore ijambo ry'Imana ubwo Imana ishaka ko duhagarara mu kuri ijambo ry'Imana kugira ngo turokore benshi waba uri kunyumva umuhanuzi waba uri kunyumva umuvuga butumwa waba uri kunyumva umushumba ishaka kuvuga ukuri kugira ngo urokore abantu benshi nawe uzahembwe ariko nitavuga ukuri uzahitabira akawunga yo mu isi nta bugingo tuzabona irashaka ko tuvuga ukuri twamara kuvuga ukuri kazadutabara kandi ukazabona ubugingo tukarokoka n'abandi bakaruka izina ry'Imana rihimbazwe nitutavuga ukuri tuzahinduka ibyapa tuzatahira ku byo mu isi gusa ariko nta bugingo tuzabona izina ry'Imana rihimbazwe birasaba kuvuga ukuri nanjye nkavuga ukuri nabo tuzabasha kuroka tubone ubugingo izina ry'Imana rihimbazwe amahema y'Imana ngenderwaho ni ukuri ariko amahema ya Satani ni ikinyoma soma ijambo ry'Imana mu Yohana igice cya 10:10 aravuga ngo umujura ntazanywa n'ikindi uretse kwica no kurimbura niyo ngo Satani ni umujura ashaka kugira ngo adusahure tuzabe mu isi ko nta bugingo tuzabona izina ry'Imana rihimbazwe amahema y'Imana ngenderwaho ni ukuri
basomye ijambo ry'Imana mu Yohana cy'8:31 harabe ngo Yesu abwira abayuda bamwe ngo nimubamwe ijambo ryanjye muzamye kuri kandi kuko uzabatura izina ry'Imana rihimbazwe ukuri ko ijambo ry'Imana niko tugomba kunyiraho nabo twizwe abakozi b'Imana izina ry'Imana rihimbazwe nta munsi n'umwe Imana igeze ikora n'ikira abanyabyaha tubanze twitonde kugira ngo mbere ko twitwa abakozi b'Imana tubanze dusozo ese dukorera Imana by'ukuri ese koko Imana ibuze ese Imana imanutse yasanga twaravuze kuri ese wa muhanuzi Imana imanutse yasavuze kuri ese wa mushumba we Imana imanutse yasavuze kuri ese wa mvuga butumwa we Imana imanutse yasavuze kuri ese wa muririmbyi we Imana imanutse yasavuze kuri Imana tugire neza niba waravuze kuri ufite amahirwe ariko niba utaravuze kuri inkoni y'Imana irabangwe Imana tugire neza ijambo ry'Imana rigaragara ko Imana itegeze kubona n'iki n'abanyabyaha isomye igitabo cyo kuva 32 ku murongo wa mbere rigaragaza abisirayeli bagikanane ngo nuko igihe barimo dukwa amajyango itukura bari bikigwa n'iki kimasamu ikomu n'umasherete n'umaherena icyo gihe Mose yagiye kubona n'Imana ku musozi ira Imana impa amategeko icumi abisirayeli bagomba kugenderaho Imana tugire neza Mose ngo nuko amaze iminsi 40 abisirayeli Imana ngo gera bwa bwoko bamaze kwiyanduza Mose amanutse afata amategeko ayakwenda kugirwa Imana cyamenagurika Imana ibwira Mose ngo bwoko ngiye kuja mu mareho kwenza kurumwa ukomeye nzagira mu gihe cy'amasezerano Mose ngingo iteka Imana irabwira ngo Mose arabwira ngo kugira ngo ucumure ho siba mu gitabo wanditse Imana ibwira Mose ngo umuntu ucumure wese ngo nzasoma mu gitabo cy'ubugingo izina ry'Imana rimbazwe ntabwo yigeze ko n'abanyabyaha itatu gatatu ihema ry'Imana kugwa mu Isiraeli Imana ibwira Mose ngo ubwoko turi nabubonye ubwoko budarwo ni Yose ngiye muri gwanya kana gato nabwica mu maraho irabwira ngo gatuma marayika abagende muri mwebwe ko nazagira abantu umunsi n'umwe izina ry'Imana rimbazwe ndagira ngo mukubwira ngo iyo umuntu yamaze kuyoba nta kituma adahanura iyo yamaze kuyoba nta kituma atavuga ubutumwa Dabitu muka w'Imana arahanura dabitu muka y'Imana ararondora dabitu umwe muka y'Imana amenye ibizaba kuko n'abafumu barabikora Imana tugire neza Imana tugire neza Imana iba muri bo Mose ngiye guiteka kugenda n'Abisirayeli Imana iravuga ngo Mose ntabwo nakugira gute ntambwire mubwira ngo nzivugira kugira neza ko ndu witeka Imana yawe 33:18 iravuga ngo cyakora ntabwo wambona mu maso ngo ubeho icyakora ndagisha Mose atari rw'urutare n'Imana gutambuka urambona mu kimu mugongo izina ry'Imana rihimbazwe nta muntu igeze ubona Imana amaso ku maso niba twitwa abavuga butumwa itumenye ko Imana dukorera ari Imana iteye ubwoba ijambo ry'Imana muri Zaburi 10:10 iravuga ngo Mukuru iteka mutinya usoma ugiye mwana tarakara tukarimukira mu nzira zacu zose izina ry'Imana rihimbazwe ndakubwira umunsi none nanjye nibwira ngo banze utekereze Imana ukorera iyi ariyo icyakora umuntu yanze kumva asigara akora ari wenyine cyane meze nk'icyapa kiro y'abagenzi izina ry'Imana rihimbazwe Sawuli umwami wa mbere Isiraeli yabonye Imana imyaka ibiri yarabayobora imyaka ibiri yishimirwa n'Imana 38 yaraciwe ku ngoma yaje gupfa nabo ngo batatu wa generali wo kutumvira Imana ararimbuka Imana yagusa Dawidi wari waritonde amategeko uwiteka imushyira ku ngoma izina ry'Imana rihimbazwe niba uhagaze mu ntebe guhanura niba Imana yagutse abandi uhagaze mu ntego uririmba niba Imana yaza abandi akarimba uhagaze mu ntebe rushumba niba Imana yaza abandi bakayicara mu mwanya kuko twese twanze kumvira uwiteka yahagurutsa n'abana bakayikorera yahagurutsa n'abandi bari hirya n'ino bakayikorera ndakubwira ngo umunsi none ni wisuzume nanjye nisuzume tujye ko duhagaze bari gukora Imana mu ijuru kandi zaduhemba kandi duhagaze mu izina ry'Imana rihimbazwe Imana iturengere cyane ijambo ry'Imana gitabo cyo ku bice cy'23 kurongo 20 Ahubwo ndatuma marayika akugimbire kandi mwitondereho kandi mwumvire kuko izina ryanjye riri muri wewe ngo uzamwitondere kuko nzaba muri we izina ry'Imana rihimbazwe Imana iturengere birigagaza yuko kubwo Abisirayeli gukora ibyaha bitandukanye yanze kugendera muri bo yohereza marayika niko byagenze kuko bambuka inyanja itukura bakoze ibyaha bitandukanye kuva 16 bayirivo bose basaba amahano 17 bende gutera Mose amabuye Mose amazi yo kunywa yego kuva 25 mu byipeori baguye mu byaha by'ubusambane izina ry'Imana rihimbazwe ngo nuko Feniyasi abona Midiyani ari gusambana ihema ry'imibonaniro amuti kuri cumi umugongo uwiteka aranezererwa araba ngo Finehasi ngo ni ishyaka mu muryango we wose ntazabura umutambyi wicara ku ntebe y'igiteka ryose mugomba kugira ishyaka ry'uwiteka umubyeyi uri kunyumva gira ishyaka ry'uwiteka umuhanuzi uri kunyumva gira ishyaka ry'uko abantu bakizwa umushumba uri kunyumva gira ishyaka ry'uko abantu bakizwa kugira ngo uzahembwe n'abobwirije bazarokoke izina ry'Imana rihimbazwe Imana turenge cyane isomye Yesu igice cy'3 18 igihe abisirayeli bajya gutera ku Yeriko Imana yabwiye Yesu ijambo rikomeye rero ngo nubwo mugiye kwereko ibyasarwa ku rugamba byose ntazagira ugira icyo ajyana mu nzi we Imana tugire neza masirika ba Isirayeli hari umusirika bita Kani utarakizwaga ngo ageze mu bintu akunda ubutunzi bitatuza nazari muza abantu harimo ubutunzi harimo ubusambanyi harimo icyubahiro nubwo ari amafaranga ari meza ariko tugomba kuyatunga mu buryo buboneye nubwo amafaranga ni meza ntabwo tugomba kugora ukuri ngo duhabwe amafaranga ntabwo tugomba kwaka ibitambo abo dusengera ngo tubone amafaranga ntabwo tugomba kumva amajwi atubwira ngo Imana iravuze ngo nituzana amafaranga tugeze akanyarira
gusengera abantu ibyo ni ibinyoma nta mana nimwe ntajwi na rimwe rya kabana amafaranga ahubwo ijambo ry'Imana cyo rivuga nubona amafaranga zatanga icyacumi nubona amafaranga zafashe mugenzi wawe nubona amafaranga zatanga icyacumi maturo ijambo ry'Imana ariko yandi majwi yavuga ngo numvishe ngo imuzane ibitambo ayandi majwi vuga ngo muzane amatike bya zakanyarira yo naturuka kuwiteka niba ukibikoresha uyu munsi none hindukira uko Imana yakiceye kurimbabaza Imari tugeneza imari turengere cyane abisireri bajya ku rugamba basahavamo umuntu umwe asahura ibyashinkwe niko ijambo rivango ntago imana ikora amyabyaha ariko iyo abantu banze kumva irabakari bagakora bakazarimbuka imari tugeneza iyo wanze kumva irakureka ugakora ukazarimbuka imari tugeneza hari impamvu abantu bakora igihe kirekire batajye gute nibagira ubwoba igihe uzakora icyaha igihe uzasambana tubona gucira urubanza igihe uzagira ubwibone tubona gucira urubanza igihe uzatukana tubona gucira urubanza uzamye gukurimbuka kuri imbere yawe umuntu yanze kumva imana Mukaye Imana aragenda Mukaye Imana yagiye ukomeza guhanura Mukaye Imana yagiye ukomeza ukaririmba Mukaye Imana yagiye ukomeza kwicara ku ruhimbi nuko abantu benshi bameze kuko hari icyo bituma ukabushukanye ugenda abantu banze kumvira Imana jambo ry'Imana rwandikwa kwa kabiri kwa Tesalonike cyari kurongo 11 ariko kubera kubanza kwiyana bakeranya imitima cyose Imana zarushukanye bikomeye cyane cyangwa bizera inyuma y'ibyabo kuna tende ukundi kuri ngo bakizwe bacigwe iteka izina ry'Imana rihimbazwe Imana tugire neza banze ucunge neza wa muhanuzi we udafite umwuka bushukanye banze ucunge neza wa mushumbo we udafite umwuka bushukanye igenzure nubwo tutari mukuri ku ijambo ry'Imana umenye ko umukabushukanye wakugezeho ijambo ry'Imana muri Yesaya cy'8 kurongo 20 hari bamwe batavuga ihwanye n'ijambo nta museje uzabatambikira izina ry'Imana rihimbazwe Nari Imana rimbazwe abisire magi gute abisire bajya ku rugamba Yesu akora ikosa yo gutata kuri aye amaze kujya kuri aye yibagirwa kubanza gufata abisire ngo beze batunganye Imana tugire neza cyane ngo nuko baragenda bageze kuri aye bashingira ku bitangaza mana koze kuya yitukura bashingira ku bitangaza 10 ndakuzo muri Egiputa bango abantu bo kuri aye ni bace cyane bahita bafata abasirikare babajyana ku rugamba bageze ku rugamba ngo nuko abisire abo kuri aye babicamo abantu 35 Yesu yikubita imbere witeka Imana nabwira gishya karingwe rongo 12 yamwe ngo Yesu ari gitumye nakira yamwe ngo genda kuko muri asiyeri muri mwari mwakoze kubyashinganywe muri bivume nta munsi numwe zongera kugendera muri mwebwe ngo keretse mu kwikizira muri mwebwe izina ry'Imana rimbazwe ijambo ry'Imana rigaragaza ko abagamye imiryango y'abisiyeri igaturanywa yamwe gutoranywa abaturamo ngo bita kane agaterwa amabuye bakamundaho ikintu cy'amabuye na bugingo n'ubu niba uri kunyumva rero ukaba udahagaze mu kuri ijambo ry'Imana menya yuko uri gukora zero niba uri kunyumva ukaba udahagaze mu ijambo ry'Imana niba uri umuhanuzi bwira basamanye yuko bazarimbuka umushumba bwira bibone ko azarimbuka niba uri umuririmbyi ririmbo uhagaze mu gukiranuka ngo uzahembwe niba uri umudiyakoni kora umurimo w'Imana neza niba uri umubwiriza butumwa bwiriza abantu ko bazagira gute ko bagomba kureka icyaha n'igisa nacyo uko umusingi uvuga butumwa Yesu azize atanze yarabwiye abantu muri Luka 24:43 ajya kujya mu ijuru ahubwo agari ko kandi ko yana ko ari ibyaha kwiye kugwiga amahanga heri Yerusalemu kuza kumara Yesu umusingi uvuga butumwa Luka no ko ari ibyaha ibindi bikaza nyongera mu izina rya Yesu Imana ibahumugisha amen mbere yuko dusenga reka mbabwire inomero mwaduhamagaraho kugira ngo tubafashe muramutse mubikeneye inomero yanjye ni 0785497239 0785497269 tigo ni 0725582058 Imana iwa umugisha kadusenge kubwira ijambo ry'Imana Yize matwi yacu ndagushimiye uwiteka uri imana y'imbaraga arimo kwizerwa uwiteka uri imana y'imbaraga arimo kwizerwa rero ufana omega itangira irezo nako kongera narazeguruka manda ntago izarangira izaragenda himbazwe singi abantu mubije iri jambo ryawe uwiteka icyo twifuza mana duhagarika mukuri ijambo ryawe uri imana y'imbaraga arimo kwizerwa ababyeyi bumvise iri jambo ryawe baye kumenya kuri ijambo ryawe abavuga ko tumvise iri jambo ryawe baye kuba mukuri ijambo ryawe abakobwa bumvise iri jambo ryawe baye kuba mukuri ijambo ryawe ni izina rya Yesu ehe gutandukana ni cyane gisa nacyo umugabo bumvise iri jambo ryawe mehe gutandukana ni cyane gisa nacyo umukozi wa Imana wari warasubiye inyuma akaba atahagaze mukuri baye guhagara mukuri ijambo ryawe mu izina rya Yesu senge bari mu majyefu no mu majyaruguru kubwo ijambo ryawe reka uhe gutekereza kuri Imana itagendana n'abanyabyaha senge bari rinzi baye kumenya yuko uri Imana itagendana n'abanyabyaha senge bavuga butumwa baye kumenya yuko uri Imana idakorana n'inkozi z'ibibi senge abavuga butumwa abashumba abadiyakoni abanyamasengesho abinginzi n'abatari bakizwa baye kumenya yuko
uri imana itagendana n'icyane gisaracyo witeka mana kubwira ijambo ryawe ndagutakambye harabakiri mu businzi harari mu busamanye harari mu byaha bitandukanye ndasenze uwiteka reka bakure mu rupfu wishyire mu bugingo ubwami bwane bw'amamare mu majyepfo mu byaruguru hiye n'uru ku isi n'ukuri imana ikomeye kandi ukwizerwa kandi witeka mana sabe umugisha mana abanyamakuru bemeye ku muri mwanya bagire neza bagurira imbago kandi bazamure kandi bashyikire batere inkunga ikomeye ukuri imana ikomeye kandi ukwizerwa mu izina rya Yesu witeka mana rero witeka mana senge abakozi bawe muri rusange bari bacitse nige bari barataye kuri bagire neza bagare mu murongo bisabye nizeye mu izina rya Tani Mukawera amen.